Nanjye ndagukunda, tugende ubanza unyereke inzu. Ndaguha inzu. Yego. Ndaguha inzu. Muri quartier nziza, nabikubwiye, inzu ikibisabwa byose. Tugende. Eh? Twagenda. Ngo? Noneho twagenda. Tugende. Tujye hehe? Ntiwambwiye ngo uri umukomisiyoneri? Ubu ibyo twaze byose, aho twari turi kujya wahibagiwe? Hari turi hera. Ntaho nyumvira. Hano turi ibumoso hano. Ibumoso bwaheze. Hano turi ibumoso. Turi ibumoso bwahe? Ibumoso bw'iburyo. Ngaho nyumvira. Ahubwo bari ngo hano hantu urahazi? Ndahazi, n'ubundi nsanzwe mpagenda. Banshakiye ubwiherero. Ngaho nyumvira, ntabwo ari wowe nyine. Nubwo mpazi, ntabwo mpamenyereye. Ndashaka kwituma. Yewe wowe, bite kudufotora? Siba amafoto wafotoye. Ni izina ry'Imana, ntabwo nigeze mfotora. Wafotoye cyangwa ntabwo wafotoye? Nafotoye. Wafotoye amafoto. Kari twiza. Urumwanga sha. None amafoto usigaye ko ari meza, telefone ifotora ayikura he? Ntabwo ari mukuru, ni hano mu mujyi. Ndagarutse. Uragarutse, ni karibu, urisanga. Nza ngaruka rwose. Nzanye n'umukiriya, mukubise umurabyo amafoto abiri, hamwe ati njyanayo. Hano ngo niho bita? Aho rero niho bita kwa Rujama Phone Shop, ka free zone mu mujyi. N'ubundi nanumiwe. Kubita inzu ibipfunsi, uhumura inkingi umeze cyane, ariko ufite ikihe kibazo? Nta na kimwe rwose. Ntugagire ikibazo. Wowe ihangane tugende tuhagere, ko twagenze urugendo rurerure. Uranywaho? Oya, humura wowe, nywa ndakugura n'akandi, ntugire ikibazo. Urangurira n'akantu. Wowe tugende unyereke inzu gusa, sibyo? N'inkweto zanjye. Inkweto zese kandi? Ntabwo nsanze umeze gutyo, nsanze umeze gutyo. Usanze ameze gutya? Gutyo, nta nkweto wambaye. Nta nkweto naguhaye? Ntawe pe. Wambaye inkweto zanjye. Nta nkweto, nasanze umeze gutyo. Ahubwo wowe tugende turebe iyo nzu vuba, sibyo? Inzu? Eh, sibyo byiza? Ngaho tugende tuhagere unyereke inzu, humura rwose. Urashaka kureba inzu? Eh. Se kandi ntuyinyeretse ngo tujye kuyireba? Urashaka kureba inzu imeze gute? Inzu nakubwiye, inzu y'ibyumba 4, itarengeje 500,000. Itarengeje 500,000? 500 gusa. Urashaka kuyigura? Ndashaka iyo gukodesha. Ushaka yo gukodesha? Sinakubwiye ko ari iyo gukodesha nshaka? Ah, kutambwiye se? Nabikubwiye. Nabikubwiye. Eh? Nakubwiye ko ariyo nshaka yo gukodesha. Ui, Nakubwiye ko ariyo nshaka gukodesha. Uvuze? Sinakubwiye ko ariyo gukodesha nshaka? Nakubwiye ko ariyo nshaka yo gukodesha. Ngo iki? Nakubwiye ko nshaka inzu yo gukodesha. Ntabwo nzi koko, fata telefone umpamagare. Urimo satani. Uhamagare. Ntabwo ari gusa. Ngo uhamagare turi kumwe? Ngo iki? Ase aka kanya upfuye amatwi? Njyewe ndaguhamagara turi kumwe? Nakubwiye ko undi gushaka Turi inzu. kumwe? Eh, turi kumwe. Njyewe nawe. Kandi ugiye kuyinyereka, wambwiye ngo iri hariya hepfo. Iyo Inzu. kugura? Yo gukodesha. Iyo kugodesha? Yego. Tugende, numara kuyinyereka ndakugura akandi gacupa. Akandi gacupa? Ndakugura, ahubwo singiye urayimara. Iri cupa ujya urimara? Iyi ngiyi irashize, sikwaro niyo igezweho muri iyi minsi. Ukayinywa ukayimara, ukayimara neza. Tugende ndakugurira bibiri. Iraryoshye. Tugende, wowe unyereke inzu gusa, ndakugura ibindi bibiri, sibyo? Urampa bibiri? Ndakugurira Bibiri yaba ari make, amacupa abiri. ukanamaye na visite. Ushaka ngahe? Ayo ushaka ndayaguha. Tugende unyereke inzu, ayo ushaka yose ndayaguha. Amaki? Amafaranga, ndakugurira inzoga, ibyo ushaka byose ndabikugurira. Babingurira? Ariko tugende unyereke inzu iyo nakubwiye nshaka, tuyirebe, niturangiza tugende. Tuye? Tugende nkugura akandi gacupa. Hehe? Hahandi nagusanze. Amurokore? Yego. Ndakuguriza ushaka. Ariko boringo rero nawe. Tugende. Tugende wowe unyerekeze. Wambwiye ngo witwa Boringo. Boringo. Yego. Boringo tugende. Boringo ufite umugore? Ese twagiye ukabanza ukanyereka inzu. Umugore wawe ushobora kuba ari imfura. Gute? Kubera ko yanyweye amata. None se ibyo uri kumbwira ntaho bihuriye no gushaka inzu. Tugende nzamukwereka. Suzazi kunsura se? Ufite ifoto? Ndayifite, ndayikwereka tumaze kureba inzu. Ufite ifoto? Ndayihita nyikwereka. Nawe ushaka kureba umugore wanjye ndahita mukwereka. Sibyo? Ako tugende unyereke inzu, tumara kuyibona ibintu byose ndabigukorera ibyo ushaka. Urabinkorera? Yego. Nashaka ibyangombwa by'indege. Nta kibazo ndabiguha. Inkweto zanjye. Inkweto nagusanze umeze gutyo, ahubwo wazishyize. Wampaye inkweto zanjye. Kandi nasanze zimeze gutyo. Ziri mu mufuka. Mu mufuka si inkweto zanjye, mu mufuka wa mugabo we. Inkweto ko nayo. Ushobora kuba wazisize aho wari uri. Aho narindi? Kuko duhuye ugenda gutyo. Narindi. Sinzi aho wari uri, wari ukunywera agacupa. Hako mata. Ubundi witwa nde? Nitwa Denje. None se ubu ngubu koko autorisation nibyo byonyine ugenda? Ese ko karita jaune nayo bagiriye mu rugo. Ubu ngubu bazabakangurira kangahe kugira ngo uhaguruke mu rugo ibyangombwa byose ubifite? Ko wangira imbabazi? Njye nkugiriye imbabazi? Ngira imbabazi ni ukuri. Ubu tujya dutunga abamotari binjije ati nangiye n'akazi rega vuba, niyo mpamvu. Kuba utangiye akazi vuba ni ukuvuga ko ugomba kujya mu mwuga ibintu byose ubizi. Ubu tube ko nta bandi bamotari bigeze bakugira inama. Wagiye kugura moto utazi ko ugomba kwishyura umuhanda ibyangombwa byose ubifite. Ariko ndi kubasaba imbabazi afande. Okay. Ndi kubasaba imbabazi pe. Nta mafaranga ahagije. None urabizi. Ibi ngibi ngiye kubijyana. Wowe uraza kuza utware moto kuri sitasiyo. Nyine ikibazo ni kimwe. Urantwara moto base nawe mafaranga ndayakura he? Wowe ima moto nta kibazo. Moto atega moto hariya ku muhanda. Ugenda ujya iwanyu unzanire perime, unzanire carte jaune, ubundi ubone kuza utware. Agacupa. We tugenda unyereka inzu zose turabishaka nyuma. Yego. Ese kandi waba uretse kunywa suri bunywe tumaze kureba inzu. Aho barimo. Uri kubona ukuntu kiri guhinduka. Umva kiri guhinduka neza. Uri kubona ikirere. Ahubwo se ntitwagenda ukanyereka inzu ibyo byose tukabivuga nyuma, tukanabireba nyuma byose. Ko dushobora gusanga wamaze kuyitwara kandi ugiye kuyinyereka. Ngiye kuyikwereka. Erega kankubwire. Kosimosi ziba zihari. Gahibaza. Hariya mu migina ziba zihari. Iyo washaka yose. Reka nkubwire. Gahibaza ugiye kuntuza mu migina. Reka mbanze nkubwire. Mbwira urashaka isa gute? Inzobe, iyirabura. Kuko nyina nayihamagara. Ese wa mugabo ndashaka inzu nziza, yaba umweru, yaba umukara, yaba icyatsi. Iyo unyereka ariko ikaba ari nziza y'ibyumba 4 itarengeje 500,000. Igize ngo ni indaya uri gushaka. Indaya zahe? Iyo usobanurira somo kuva kare. None ntago wambwiye ngo uzihire inzu? Numvaga uri kumbaza indaya none. Gahibaza uyu mwanya wose dutaye. Bihindutsemo inzu gute? None se nigeze ngusaba indaya? Iyi? Nigeze ngusaba indaya? Iki? Ewe nahuye na benshi none. Nigeze ngusaba indaya ko nagusabye inzu? Si inzu. None? Iyo byumba 4. Yego. Tugende. Gaho tugende uyinyereke, ndahita nkugurira amacupa ushaka. Gaho reka kunkandagira rero. Twagiye neza. Baringo. Oui. Ndagukunda. Nawe ndagukunda, tugende ubanze unyereke inzu. Ndaguha inzu. Yego. Muri quartier nziza nabikubwiye inzu ikibisabwa byose. Tugende. Twagenda. Noneho twagenda. Tugende. Ntiwambwiye ngo uri umukomisiyonere? Ubu ibyo twavuze byose aho twari turi kujya wahibagiwe. Turihera. Aho nyumvira. Ibumoso bwaheze. Hano turi ibumoso. Turi ibumoso bwahe? Ibumoso bw'iburyo. Kaho nyumvira. Ahubwo Baringo hano hantu urahazi? Ndahazi n'ubundi nsanzwe mpagenda. Wanshakiye ubwiherero. Ntabwo ari wowe, nubwo mpazi ntago mpamenyereye. Ndashaka kwituma. Aha turashize noneho. Utitumye wepe natumye umwana nawe aratinda ubu arayingeza aho ryari. Iki se wamutumye iki? Amutumye inzoga. Ariko wamutumye ryari? Amutumye nka 6:30 5:02. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Uyu mukomisiyoneri noneho ubu inzu urayinyereka? Umva nkubwire, hano wambwira hano urahaze. Nsanzwe mpagenda ariko ntago mpamenyereye. Bashankiye shamburete. Nyumvira shamburete se kandi ari wowe wanzanye kunyereka inzu? Inde? Wowe. Inde? Wowe. Wowe. Unyumvira. Noneho umwanya dutaye hano ako se ubwo washobora no kuranga inzu inzoga gutyo? Suni wambaye korera Imana. Ahubwo se ngubu ugize ikibazo ukagonga umuntu hari ubugira silence. Ubu ndabwirwa n'iki kufita silence ntayo wampaye? Ndabifite ibyangombwa byose ngiye mu rugo. None se ndabimenya ne nyine biri hehe? Ariko abamotari mwabaye. Ariko ndakukwingiza rwose ntunyandikire pe. Ngiye nakubwiye moto ntanayirobye ugiye kuyitwara ubu urumva boss ndi umubwire wowe ndi kugusaba imbabazi. Ni ikosa rimwe ryonyine nkoze mu muhanda sinzongera gukora ikosa. Okay, ntacyo nanjye naguhaye faveur imwe, tega utahe uzane ibyangombwa. Ikibazo iyo ugize amahirwe wasanga igiparitse aha ngaha, utinda urahisa kura he? Urayikura kuri sitasiyo. Ibintu iyo byageze kuri sitasiyo hazamo no gufungwa. Niki ntugonga umuntu byo turagufunga da. Nawe ngombwa. Niyo mpamvu ntayigwanga uyikuranga. Tega iyindi undi ufite ibyangombwa akujyane uzane ibyangombwa utware moto yawe cyangwa se tuyibike kuri sitasiyo. Kuri sitasiyo rero haba hari n'abapolisi. Reka nagufasha ibi bijyane. Ibi ngibi uze kubizana kuri sitasiyo. Kuko ndabona ntabwo njye nakujye nguye moto uyitware ngutahe nta silence ugira. Ubu ugonze umuntu wamuvurisha iki? Apfuye wamwishyura iki? Ntabwo ndi bugonga. Ntabwo uri bugonge. Ntabwo ndi bugonge rwose. Ako gutyo tyo tya tyi tyu tye tyo. Tyo ni ntabwo wabyize? Tya ni ikihe? Ntabwo wigeze ubyiga se? Urusyo. Urusyo se ibyo ni ibiki? Cyangwa nta bihekane wigeze wiga? Ibihekane. Gahunda tugezemo rero niyo gushaka inzu. Wayimenye twagenda tukayireba. Urashaka iza gute? Yaba umweru, yaba ubururu, yaba umukara, yaba icyatsi, iyo ari yo yose upfa kunyereka inzu nkabona ko nyishimye. Iyi sine ntarebe. Ntarebe nayo uzayinshakira, uzaba uyinshakira. Ifite amahembe. Nta kibazo uzaba uyinshakira nayo. Reka nkwereke urashaka, reka nkushakire iyikamwa. Kunyumvira. None se inzu zirakamwa? Ushaka inka, ushaka inzu? Ndashaka inzu. Tujye gushaka inzu rero. Tugende rero. Ntabwo ngenda n'amaguru. None se hano moto ndayikura ngo tuyitegereze. Dutegereze moto. Ziri heze? Tube tugenda turayibona. Nguriya motari. Okay, reka tugereho. Hari ikibazo? Ngo tumusange hari rero. Sibyo? Nta kibazo, se wagiye neza. Ako umugore wawe ni. Ako umugore tugende. Yes boss. Moto. Yes. Moto. Ndakumva. Witwa? Foneke. Yitwa Foneke. Ese uruje kumubaza? Ugiye. Si munsifuye ngo se mbatware. Agiye kudutwara aho tugiye. Usifura. Si wumpamagayira. Nyine agiye kudutwara aho tugiye kureba iriya nzu. Ndahazi se njye. Ahubwo hamubwire. Ni inzu bwoko ki se? Ni inzu yo gukodesha njye nshaka. Wowe murangira aho tugiye kuyireba adutware tugende. Tujyaneyo. Nyine hehe nyine. Iyo nzu nayo nzi iyo ariyo. Iyo nzu ni iyihe? Ngo moto. Iyo nzu ni iyihe? Iyo nzu ni iyihe? Mwambwiye ahari. Ni umukomisiyoneri yambwiye, ni umukomisiyoneri. Ari kuvuga gute? Tugenda tugeze ahiriya nzu. Nyine iyo nzu uvuga mbageza ni hehe? Tugezeyo. Hehe nyine amurangire. Hehe. Hiki. Ngo hiki. Hehe. Hehe nyine ushaka kujya ahandi. Se wogiye kuhatwereka? Iyo nzu ni hehe iri? Matari natujyanye. Ubu ya ni umukomisi. Uri umusirimu we ntabwo uzana. None se wagiye kukundangira inzu? Ngiye ndi gushaka inzu. Agiye kuyinyereka. Nise mu gihe nyine. Reba. Reba. Umwana yawe yakubita. Uzamuka umaze kugara kumumoso. Ariko reba ukahituze. Hanyuma ukajya kujya ugatira na boringo, turi kumwe na boringo. Aho se mu Muri by'ukuri kumwe nyine ubwo turi se kumwe. umbwiye he? Umbwiye he? Hiki he? Reka tukubaze. Ariko abantu mwese abantu mufite ikibazo cyo gutumana. Cyo kutumva gute inzu zihiri cyangwa ntago hazi. Iyo nzira Iri hehe? Mbese ibi nibyo nahuye nabyo Ku guhera mu cyapa, gitondo. ku cyapa. Icyapa bwoko ki cy'umuhanda cyanditseho nguki? Cyanditseho. Mbese ni njye ari kubaza. Uri komisiyoneri cyangwa? Abamotari baba bazi ahantu hose. Nase umumotari nawe None se bamenya komisiyoneri. utamubwiye. Wowe uzi imbere yawe iminota iri imbere yawe. Ngaho basi mimbabazi uyu munsi wonyine. Njye mbabazi Korera Imana. naziguhaye. Naziguhaye ariko bari tega njyewe moto. muntu ufashije muri uyu muhanda njyenyine basi. Ako moto. Niba Ubuzima abantu bose bw'umuntu utabahaye urabuzi. imbabazi, njyewe mbabazi uyu munsi. Ubuzima bw'umuntu urabuzi. Ntabwo nzongera kujya nibagiye yego perime na assurance, ariko sinzongera kubyibura. Kibaga byibura wanyerekaga ko wibagiwe perime gusa, ariko assurance uyifite. Ariko assurance ubuze ubuzima bwawe wowe bugeze mu kaga. Urabona waba ubuzamuzi. Nyine urumva ni amakosa nakoze, ni nayo mpamvu ndi kubasaba Ubugonze umuntu imbabazi. wowe ntaga kamoto kawe gashaje. Sirashaje afana. Wingigira assurance. Umva ngumbwire moto. Tega hari. Tega moto hari. Ugende uzane ibyangombwa byuzuye ngohereze moto yawe cyangwa se njyewe njyane moto yanjye. Bizakugora kuyikura kuri sitasiyo. Bizangora ugiye kumbabarira. Ngiye nkubabarira, nakubwiye ngo nakubabariye, genda utege ujye iwanyu uzane ibyangombwa nguhe moto yawe cyangwa se nabikunaniye tuyibike kuri sitasiyo, ubwo ibindi nawe uzaba ubikora. Afande rero hariya kuri sitasiyo haba hari abapolisi benshi tutanaziranye, ariko wenda twamenyanye wanama n'imbabazi ni ukubingiriye impuhwe. Niyo mpamvu nanjye naguhaye imbabazi, nakubwiye ngo tega moto ugende uzane ibyangombwa nguhereze aka kamoto kawe cyangwa se bizakugore kuyikura kuri sitasiyo nyine. Hambwire urarasanga amazi. Uzi urugendo dukoza ngendesheje ko rungana. Ngagiye kunyereka inzu. Abantu ba wafashe nyine. Kuki wajya ureba abakomisiyoneri? None ko yanyemeje ngaziha inziri. Visite. Visite yiki? Visite nyine. Tujye kuyivisitinga. Noneho tuyirebe, tuyishime, tuyishyure. Amafaranga visite. Ndayaguha. Bose muranyishyura gutegereza muri nyine nibi none se uragira nkore. None se mwambwiye aho mugiye nyine nkabatwara. Kamusara afite ubwanwa. Ubwanwa ubu nibyo twaje kureba. Bose umva tujyane ku nzu. Tugende nyine uyitwereke. Dore ni inzu iriya ni inzu ngiyo nzu mbajyanyeho ni iyi. Tujye kuri moto. Ngenda hazi. Go tugende twice kuri moto. Genda kubarira urugendo rwose dukora. Nta kibazo iki. Nta kibazo nu ikiza twerekeye. Ufite ikibazo cy'amafaranga. Nuko mbona nimba utahazi bivuze ngo urayirirwa unzengurutse ngo kataha ngo ntabwo ari kata. Nahibutse. Go tugende rero. Iyi hajya hagati. Hagati se aradutendeka. Ntago byemewe aradutendeka gute? Ntabwo ari imodoka. Ndabatendeka mu buhe buryo? Muti twara umuntu mu. Imodoka iri. Imodoka niyo muri gutega. Tugende mu modoka. Imodoka yihese duhagaritse moto. Icara kuri moto nanjye reka mpamagare indi moto. Njye mba afite kasike imwe y'umugenzi umwe. Drangiya. Mota ngwino. Mota banguka reka. Kuza munanirwe oya reka yicare kuri moto. Ufite umugore? Aho nyumvira. Ariko upfa iki n'abagore. Ibyo birahurira ari naho mbatwaye. Mbura motari yo yanze kwaka disi. Motari nawe do essence yamushiranye nawe wawe. Waretse se ubundi nkamutwara ngo mutware basinge ntegereze indi. Ikibazo ntari buhame. Mota wahibutse. Oye wahibutse. Wahibutse aho inzira. Urimo satanisha. Ntabwo ari gusa. Mota ngwino dore indi moto iraje. Dore indi moto. Wayibonye? Gayicara kuri yo nicaraho. Gayicara tugenderere. Icaraho. Makazike. Ndashaka kasike idafite ikirahure. Ngo? Nuko se umuyaga nukwica. Wakwambaye ifite ikirahure. Byo kwirirwa umbaza ngo ufite umugore tubireke tugende nkugeze aho mugiye. Mwarasezeranye. Nande waranshingiye njyewe. Inde? None umbaza ngo twarasezeranye se hari umukobwa wawe wamaye. Uwe. Mota ihangane. Mwaretse tukagenda. Gayicara. Tugende. Tugende. Mumubwire aho tugiye nyine. Murajya imbere turagukurikira. Sawa. Gayicara. Murankurikira. None se ubu nkorite. None se wateze moto? Njye ntabwo naguha moto udafite assurance. Ibaga byibura wari ufite perimi unyereka ko nta assurance ufite gusa. Ariko ubundi moto kuri perimi yawe hari izihe catégorie? Mfiteho F nakuriye provisoire igiye kurangira. Ariko mana, ariko moto tuzababwira igihe kingana iki yuko mugomba kujya mutwara ibinyabiziga mufitiye catégorie zabyo? Ubu uratwara moto ya A ufite F. Ubu iyi ngiyi urabona ariyo kujyana mu murima. Wakagombye kuba uri ufite izindi utwara, ntabwo wakagombye kuba utwara iyi ngiyi. Ariko kubera yuko mfite iyo permis, mfite provi yo gushakira iyindi permis. Ariko ariko provisoire itarangiye, ubu se nari kureka ikarangira koko? Nari Uzi imaze ko na za imyaka mbabazi nari ngwaye zo kugira ngo ugende Oya, utege. imbabazi zo urazimpa. None se uratwara, ntabwo ndi bugusubize moto ngo uyitware rero udafite catégorie yayo ya A. None iyi ngiyi urabona ari imashini. Ngo biragenda bite? Urashaka undi ufite catégorie yayo aza yikuvanira hano ayijyane, kuko wowe nta burenganzira ufite bwo gutwara iki kinyabiziga. Ko wagize impuhwe. Akomota kuba naguhaye umwanya tukaganira nibyo bigiye gutuma, eh? Nicyo rega gisobanura ubumuntu n'abantu. Mudufashe. Tuba Nyine tugiye hamwe n'ubundi baradushyikira. Sawa, uri ni wowe ushaka inzu cyangwa Yego, ni umumotari? njyewe, ni njyewe. Ko mutambwiye karese? Ngaho nyine. Mbese tutakubwira igihe twabivugiye, twahagaze hano Ni tukora. wowe wayishakaga? Ni njyewe. Kuva Tugenda. kare. Yego. Mata. Ubundi boss, urabona uyu ari bugukwereka inzu yo kubamo So cyangwa? ushaka Nanjye aho ushaka bigeze ndatashye. Ushaka inzu imeze gute? Nakubwiye ko ari inzu y'ibyumba 4 itarengeje 500,000. Iyo ngiyo irahari. Ko tugenda. Nubona inzu ngaye boss, iyo umuntu Nanjye arakwereka. ndayishima nyibonye kabisa. Umva mata. Icara tugende se. Abaye iki se kandi? Yigira inyuma ngo utware, kuko ninjye uhazi. Mbese Wanyweye ntiwamuyobora? inzoga zagusa. Ntiwamuyobora. Untware. Icara kuri moto tugende. Inzoga zagusagutse. Mata. Untware. We, uzi ko ndi kwireba mu jisho ryawe iwe? Ubu turahora muri ibi, twabyuka Dore n'ahandi reba. twerekeza. Uribona. Nta gahunda mufite mwebwe mutureka. Hano uri kwibona. Katugende. Ngaho icara tugende. Mata. Icara se. Wakwicaye kuri moto Iba. tukagenda. Mbese tugende. Nshyira kuri moto tugende. Motari, kuba naguhaye umwanya tukaganira rero ntabwo byatuma unyicira akazi. Nakubwiye ngo tega moto hariya ugende unzanire ibyangombwa nguhereze moto yawe uyijyane, cyangwa se bitari ibyo ngibyo uzayikure kuri sitasiyo. Gira kuraje, gira kuraje motari. Nta byangombwa mamugira ubundi. Ndagushyiraho gute? Ese umuntu utari kwiyuriza moto ubundi ubwo aragerayo? Ngaho icara. Ambara casque nyine. Twa Mbese tuntu kutambaye kasike? Twa tuntu dukandagira aho turi. Ngutwo. Si moto kuba dushyize kure. Kure se he? Nta n'inkweto yambaye. Sinzi iyo yazitaye. Mbe inkweto zanjye. Tugende, turaziguhera iriya. Mpereza inkweto. Gambara casque se. Wazishyize se? Ndaziguhereza ziriya. Wampaye casque zanjye. Casque kandi ntayiguhereza. Casque se singi urayifite? Ngiyi mu ntoki zawe, ngiyi. Inkweto Ambara. ziri, inkweto ziri. Inkweto wazimpaye, inkweto gihari, inkweto zawe wambaye. Ambara nyine tugende. Inkweto. Mwese ingofero bayambara hejuru ya casque, eh? Inkweto zanjye. Ibintu casque ni Mota. umutwe wawe. Atsa moto tugende, mwihorere. Casque ni umutwe wawe. Mota, mota. Washyiramo ingofero. Kuramo casque wambare ingofero, ushyireho casque. Akazi kamotari ni keza. Mota, wakwakije moto yo Tugende. tukagenda. Dore. Tugende, tugende. Tugiye, turamanuka. Turazamuka. Tugende. Moto. Bande. Bimeze bite? Mbera mwakamushya meze neza. Eh, bimeze neza. Ako mukora akazi. Eh, akazi turagakora kabisa. Muragakora rwose kabisa. Fanda unywa kagwa hano, mfite akantu ko usomaho, niba ntacyo bitwaye. Oya, kagwa ntabwo njya nkakora kandi urabona ko ndi no mu kazi. Ntabwo wanywa urwagwa uri mu kazi. Mbangira ngo dusangire. Nubwo uri kugenda unywa. Mbagenda nisomera ahubwo. Ahubwo se none se ko wangumanye se? Nge ndagukunda. Eh, uranzi? Ndagukunda. Uranzi? Uri polisi. Eh, ngaho reka ndebere bano bagabo ibyangombwa. Kandi rwose turabashimira, turabashimira. Ngaho nyine ndekura nkwereke ibyo dukora. Urakoze cyane. Moto, si ibyangombwa? Nta byangombwa bafite bose. Barabifite. Nta byangombwa. Nta byangombwa, banasinze. Urimo satani. Barabizi, ubwo niba ntabyo bafite bazi uko tubigenza. Banasinze. Uyu niwe ufite ikibazo. Mwese muvuye gusangirira hamwe? Oya, duhuriye mu muhanda. Uri kubona nanywenge, dore n'uyu. Fande, wimwitaho, niwe wasinze ahubwo. Mwasangiye? Fande, bantware n'inkweto amarugabi. Ndetse hari inkweto wari ufite? Ninde wazijyanye? Uriya mugabo uriya. Ese Rugabire zire kwambaye amasogisi? Yampaye Rugabire abariza nyambika. Inkweto z'umugabo ziri? Ngiye nasanze yambaye ibirenge. Arama inkweto zanjye. Ngaho nyumvira. Namuhaye inkweto zera. Mbese ibi ni byo ibyangombwa byanyu hejuru. Arama inkweto. Umva, ibyangombwa hejuru. Ibyangombwa byanyu. Wa mugabo we waritse kukomeza kuduteza ibibazo. Uyu mugabo nta kibazo afite. Ngiye kumwereka inzu. Abagenzi rero. Mwebwe ibibazo mubifitanye n'umupolisi, mumaze mukemura ikibazo. Ibyangombwa bidahari. Uyu yasinze. Urabareke ndaje mbahuhishe. Bahuhishemo abavandimwe. Ndaje mbahuhishemo rwose. Ibyabiresha. Wampaye inkweto zanjye. Gira courage, gira courage. Zana ndireberamo. Harimo n'icy'ubutaka utagira. Zana hano. Ako mata. Ufite ivogonyo. Ivogonyo, ufite ivogonyo. Akire. Wowe wampaye inkweto. Ndabona mwese mufite ibyangombwa. Kandi iyo nagutwara ntabwo. Ako se. Mutari, tuza. Inkweto uyu mugabo twahuye nta nkweto afite. Inkweto zari nashya. Muravana uyu mugabo umuhaye inkweto. Navana inkweto zanjye ko ari batatu. Batatu bahe. Duhure mu mano ngo tubatware tugeze mu aho mwahuriye nge si imazi muramuha inkweto ze. Bama inkweto. Ngiye nasanze nta nkweto yambaye. Ndenganura pe. Kandi wari ufite inkweto nziza. Nshyashya. Wari ufite izihe nkweto? Zari izihe? Ni inkweto z'umukara. Inkweto turabigenderamo. Turarengana uyu mugabo. Ibyangombwa by'inkweto ndabifite. Ni ibyangombwa by'inkweto mu inkweto zere. Bibazwe uyu mugabo. Ese bibazwe. Gusa simbona ari carte jaune ra. Bwayaze. Dore ibi ni ibyanjye. Ni carte Nyine jaune. wabirebye biruzuye, umumotari aruzuye. Ari furu. Ari furu kabisa. Ni asiranse. Si wabisiranse. Kandi nabiguhaye ukireba ukuntu bingana nawe. Ubundi turi gupfa iki? Ufite nanjye. None se kuri kunteranya na Fande. Ako mota. Motari aruzuye. Mota. Motari aruzuye we. Ariko mu inkweto pe. Mu inkweto zanjye. Wampaye inkweto zanjye wa mugabo. Ako se Afande nasanze nkubwishwe nasanze yambaye ibirenge. Mota mu icupa ryanjye. Twahuriye ahantu afite ibirenge. Icupa ryawe jye narihuriye nawe. Ako se muvuye he naguhetse. Icupa ryanjye ko mu kabari rero uyu mugabo ubu ugiye kuduteza ibibazo by'ubusa. Nuku n'inkweto atazi aho yazishyize. None se simwe mwari mumufite mwamumenye inkweto zanjye mu muhanda inkweto ze tuzi aho yazishyize. Kuduteza ibibazo. Sasa ibyangombwa biruzuye twigendere. Ibyangombwa ntabwo byuzuye ariko inkweto zitaraboneka. Oya inkweto zireke. Inkweto tuzihore. Zihorere inkweto. Wumva yatuderanje. Inkweto zireke. Deranje uyu mugabo musigaranye. Yene cyo namusabira. Ahubwo yasinze ushatse wamusigara. Ubundi ko uko nubundi ari kudutesha umutwe gusa. Ubwo ibyinzu tubireke. Tubireke gutese se tujyaye kuyitwereka. Tugende rero uyitwereke. Ubundi Fande, iyi karitsiye urayizi? Hingi. Ndayizi. Watanye inzu y'ishyamba. Ibaze. Wese iyo niyo twashakaga. Njye ntabwo ndi umukomisiyoneri. Ntabwo uri umukomisiyoneri. Nanjye nabata. Ariko abamotari babaziranye n'abakomisiyoneri. Bahe ko ari uyu baziranye. Niwe watubwiye ko ari umukomisiyoneri kuva. Nanjye ngiye kubereka inzu. Uyu mugabo arashaka inzu. Yego. Y'ibyumba bine. Yego. 500,000. Yego. Sibyo? Yego. Ndabeshya. Oya ntabwo ubeshya. Tugende rero. Ariko mugabo mwe rero. Tugende. Muve mu muhanda. Tugende muve mu muhanda. Tugende. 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 Iki? Tugende. Ntabwo uzana umugiye. Ndahazi. Mugiye he? Kwa Damuru. Gukora iki? Kwiyogoshesha. Kwiyogoshesha nibyo bihe byatuzanye. Tubanze kwiyogoshesha cyangwa gushaka inzu? Kwiyogoshesha bijemwo gute? Mwereke inzu. Tugende utwereke inzu. Witutinze. Sawa. Aho bigira amafaranga y'abamotari urayishyura. Twandikire. Ariko uyu mugabo twandikire iki se? Uyu mugabo rero nawe yakugusha mu makosa. Ku kijyanye n'iki? Batwandikire twakoze iki? None abagabo batafunze umuhanda ntabwo twagenda, ntabwo interivasiyo rwose. Ku interivasiyo ariko ku kihe kinyabiziga wewe utwaye ikihe? Okay, ninjye wabahagaritse rero. Okay, nabonye ibyangombwa byose mubyujuje, ngaho nimwatsa moto yanyu mugende. Kandi ntabwo twavana nta konterivasiyo. Tugenda utwereka inzu, nicyo dushaka. Ubundi boss mutwishyure twigende. Twigendere, amafaranga yose urayishyura. Kera kuri moto. Fande, sawa rero. Sawa, nimugende. Mugende turaza. Sawa. Icara aho tugende. Sawa nyine sawa. Sawa. Icara kuri moto tugende. Wangu iki? Wakwicayeyo tukagenda, urabona batadusize. Tugende. Uriya si we boss uri bunyishyure. Ubu se namara kurenga ndishyuza nde? Inde? Urabura iki ngo mugende? Nise ureba ko yanze kwica, wakwicaye kuri moto tukagenda. Aho fande, uzi ko nibutse? Nibutse iki? Uyu mumotari namubonye kare. Atwaye umuntu nta kasike. Yatwaye umuntu nta kasike? Kandi ibyo bintu birabujijwe. Nta kasike ufite? Kandi ari ngiyi nayimuha, igihe wambonye hehe? Iyi ni yanjye baze n'abariya. Nyine niyo naguhaye ngo wambare nk'umugenzi. Kasike niye ni iyawe. Iyi ngiyi ni iye. None se ambara kasike mugende, ambara kasike mugende. Kare yatwaye umuntu nta kasike. Barigometse abamotari. Moto ntuzongere gukora iryo kosa. Nakubabarira. Yambonye se? Kubivuga nkaho ushaka kumubabarira fande. Mwandikire. None se uragira ngo tumwandikire? Twamwandikira nta mbabazi twamuha. Ariko je hari icyo mpfa nawe. Mubwe ngo iyi moto ntayikura aha ngaha. Ubwo ntabwo naribonye njyewe. Ari none se yambonye ahubwo ko ari ubuduhuye. Mota wakwatsa moto mukagenda. Icara aho tugende. Icara kuri moto tugende. Kugira iki? Icara kuri moto tugende dore badusize. Ntabwo ubona ko barenze. Bagiye. Bagiye nyine, nese bagiye utareba. Bande. Uriya muntu ugiye kwereka inzu bagiye, tugende ujye kumwereka inzu. Ese ashaka inzu imeze ite? Nese jye ndabizi ko ari we komisiyoneri. Motari mwafungura umuhanda mukagenda. Se wakwicayeyo tukagenda. Ubu ni ibiki? Bawufunze. Urufunguro. Ambara kasike ujye kuri moto mugende. Urufunguzo turarukura he dufungura umuhanda mwakabyara. Va kuri moto mugende n'amaguru. Baho. Se wakwicayeyo batantwarira moto. Wamaye inkweto zanjye. Ariko inkweto bwoko ki? Wakwicaye Baho. Fande jye mbabarira. Noneho namutambuye umuhanda. Yicayeho. Twara mugende. Fande. Icaraho. Ambara kasike vuba. Mwambike kasike uwo musinzi. Ambara kasike. Fande micupa. Fande micupa. Nese ubu ibi icupa njye. Cya cupa yanjye moto. Siwe mwasangiye wamuhaye icupa ry'imwe. Ako jye nasangiye nawe wari uhari. Ugiye kunshinza gusangira nawe. Moto. None ntabwo mwasangiye. Warishyize ubwo baritwaye. Iriki? Sumbajije icupa se? Iki? Icupa. Ubwo baritwaye nyine. Icupa ryanjye riri he fande? Umbaza icupa njye nasangiye nawe. Si ibibazo kuko nahuye nabyo uyu munsi. Icupa ni iryanjye. Nese ubwo si ngirya ahubwo. Motari ngiye kubandikira. Fande. Zana ibyangombwa byawe. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ntabyo mfite. Ibyangombwa mfite? Ntabyo. Maze nta pisitoli ufite ngo neze. Nisigingira pisitoli ko ndi umumotari, pisitoli nyikuye. Fande, ka tugende. Mugende. Fande wampaye inkweto zanjye. Yenguye inkweto. We bite byawe? We bite kuryamye kundyamyeho? Kadogo wande. Yewe muranyishyura na ya roje. Wa mugabo wabyutse. Ngo ntabwo uyu munsi ngo akora. Ntabwo ukora se twari turi. None se jye ndi gukora ariko jye ndi mu kazi. Jye nambwirije feza wose. Aze kunzanira cyaki. Uyu muntu araguha inzu yo kubamo. Simbabeshye ni. Wewe. Yewe wa mugabo we. Bite byawe? Twageze iyo tugiye. Uri muzima. Wabyutse. Ni uguhora mu nzoga uba wasinze none ukagenda usinzira. Bite byawe? Waje Ntabwo ari ukanyereka hano ibituza. tutuje. Murashaka iki? Mwese utuzanye gukora iki hano? Wowe uje hano mu bihe buryo? Si uje kurangira inzu y'umugabo? Niwe uri gushaka inzu? Ni jyewe nyine. Twahageze. Vayo nyine uyinyereke wahuje tugende. n'uyu muntu ubundi ubu. Nahuye nawe mu muhanda. Arahamwe ari umukomisiyoneri, ariko ubukomisiyoneri. Nawe urabyemera. Kaho ndebera. Asinze. Niwe ushaka inzu? Yego. Wanyeretse inzu ko tuhageze tukareba. Muto. Yambwa ko amaya visite. Eh? Ari amaya visite. Yego ndayaguha. Ariko visite ni uko araba yageze ku nzu uje Ku nzu nkayireba. Mu gihe utarayimwereka atarayaguha mu biki? Boss tugiye kubategereza se? Reka nze munsubizeyo none nasubirayo gute? Aduha sitasiyo noma mu Nta kibazo Ubu yagiye murama ndabishyura. n'aya roji dore yaje aryamye. Nta Dar es kibazo. Salaam! Dar es Salaam! Seriora? Ese ntabwo wamuvugishije? Moto. Turamahita mudusubiza. Baradusubizayo tugende. Mahita Umunsi wose murawishe. Dar es Salaam! Ni ukwerekana amazu. Dar es Salaam! Se wa mugabo we ko iyi nzu urayinyereka? Hano ngiye kukwereka inzu. Nzagenda no kugusura nk'umukiriya wanjye. Ntacyo tugende ndebe. Tinda biraba bibi. Muhumure turaje Dar es Salaam! Mwana wanjye! Yes wangu. Mimi tutu. Komera muraho. Bimeze bitera. Ni sawa kabisa. Dar es Salaam. Yes wangu. None se? Inzu bimeze gute? Irahari inzu. Narayikwemereye rwose. Si bibiri twavuganye se? Nkunda yaguha angahe? Uzajya umpa bibiri ku kwezi ubundi uze wiryamire rwose inzira irahari nta kibazo. Mfungurira nyereka umukiriya. Oya inzira irafunguye rwose nta kibazo wangu. Irafungura. Ntarafunguye. Dar es Salaam we. Urabona nabonye umukiriya w'500,000. 500? Ubwo nzajya ngo bibiri. Umusa. Bari ngo hano urashyira miri. Ariko wa mugabo we. Hano urashyira miri. Kuva mu gitondo twirukanka iyi nzu niyo uje kunyereka. Mbese banzi nayigere murebe. Njyewe unyigeramo inzu imeze utya? Imbere bimeze neza inyuma isa nabi. Nose hari ihene ngiye kororeramwo, hari iki ngiye kurya. Iyi ni inkongomani.